bamwe baragira ngo urasaze igendere uzashimira mu itore tagenda ariko numva byanze ngeze mu ishuri ndapfukama ndapfukamye hafi iminota 30 mu byo gushima Imana bakunzi batu bashake TV twongeye kubasuhuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo turabiyegereje nanone aka kanya tubashimira cyane ko mujya mudukurikira mukora subscribe Imana yo mu ijuru nibahereza umugisha hanyuma rero nk'uko bisanzwe dusanzwe tubagezaho ubutumwa bwiza mu ndirimbo ijambo ry'Imana ariko uyu munsi nanone tubafitiye umutumirwa ibyo ari butubwire n'iby'Imana yamutumye kutubwira hanyuma abapfundikiye gatera amatsiko mukozi w'Imana turakuyegereje turakwakiriye iby'Imana yakubwiye ngo uze utubwire natwe turabitegereje kugabana uwo mugabane tuguhaye ikaze kandi n'ukuri turakuyegereje mu izina rya Yesu murakoze kutwakira Imana ibahe umugisha mwinshi ndabashimiye mugize neza cyane ya ndi hano rero mu buryo bwo gutanga ubuhamya Imana ibagirire neza amazina nimwumva neza Samu iwacu ni Nyendo pasta wanjye ni pasta Bayingana Frank itorero ni Miracle Center Church Imana ibagirire neza ndi hano rero mu buryo kugira ngo dusangize ubuhamya bene data imbaga nyinshi idukurikiye Imana ibagirire neza Imana yankoreye ibikomeye byinshi cyane bifite amasaha menshi agera muri atatu ariko mu buryo bwo gucunguza igihe uburyo umwete tuzagenda tubutanga mu byiciro ya rero twishimiye kuba turi kumwe namwe Yesu abagirire neza ya murakoze cyane reka nsenge Imana data mwiza uri Imana yanjye wangiriye neza kuva mu bwana bwanjye mu buto bwanjye nagiye nkubona wankoreye ibikomeye byinshi warandeze uri umubyeyi wambereye data mwiza nawasa nawe mu isi no mu ijuru urihariye ndagushimiye rero ko ndi muri uyu mwanya mwiza wateguye igihe runaka gihe nari nzi ko nzaba nicaye hano igihe nk'iki ndabigushimiye cyane icyubahiro cyawe kikugarurirwe njye nciye bugufi wushyirwe hejuru nk'Imana ubane nanjye kandi ubane n'abadukurikiye bose mu izina rya Yesu urakoze Yesu amen Imana ibagirire neza nari nabibwiye amazina ni yayandi nimwumva neza Samu ndi umusore ya ndi muri Nyagatare niho mba ndi umunyeshuri niga muri kaminuza ya East Africa University ndayikunda cyane ndiyo ndasoza ndi mu mwaka wa gatatu biranshimisha cyane kuba ndi umunyeshuri wo muri kaminuza ni ibintu nahoraga nsengera ariko Imana yarabikoze ndayishimiye cyane tugiye gutangira rero tubabwira ubuhamya bwacu cyangwa se bwanjye Imana yo mu ijuru ibagirire neza ndatangira mbabwira ngo bene data Imana ni umubyeyi Imana ni umubyeyi abatari babizi ababyeyi mu isi barahari bamwe mwaravutse abandi se ntibaravuka nabo bazavuka ariko umubyeyi nabonye uruta abandi babyeyi ni Imana njyewe yangiriye neza mu buryo bukomeye cyane bukomeye ariyo mpamvu navuze ngo reka ngende mvuga iby'Imana yankoreye biriravuga ngo Uwiteka yankoreye ibikomeye nanjye ndishimye yankoreye ibikomeye bene data muraza kubyumva muri ubu buhamya uko tuzagenda tubana muzagenda mubyumva rero Imana ibahe umugisha njyewe Sam mubona hano ndi umwana umwe ndi ikinege mama yaranwise cyangwa se yatwaye inda yanjye nk'uko abandi bose batwita cyangwa batwara inda aranwita ndavuka nk'uko abana bavuka mfite amezi atatu mama aritahira mfite amezi atatu murabyumva nawe narezwe n'amata bama amata ndayanywa maze kukura kubaza se kubaza mama wanjye ni uwuhe kuko abo bakuriye naho nakuriye abo narebaga nari nzi ngo nibo ba mama sinari nzi ngo umuntu ni imfubyi ntabwo nari nzi ko ibyo byabaho cyangwa se bindiho mbajije nari ko mama ninde mama ubundi muri mwebwe kuko bose nabitaga ba mama barambwira ngo umwana wanjye yari nyogokuru wabimbwira kubyara mama iyo wandeze barambwira ngo mwana wanjye
mama wa yarapfuye ndikanga sinarize gupfa ne biki mu myaka 78 mama wanje yarapfuye okay papa se yewe mwana wanje papa we nawe yarapfuye numva ni ndikanze okay ndavuga baze ziki mukecuru arambira mama wa yararwaye yarapfa fita meza tatatu yewe fita meza tatatu dadis naso yarapfuye bose nago bazi bose barapfuye nkura nyine okay ndavuga ku brandi impfubyi najyaga numva abantu bavuga impfubyi ndavuga nange mbaye impfubyi nkurirana icyo gikomere numvaga nta muntu ku isi mwiza ubaho ngo nabuze numvaga umuntu mwiza ubundi yakabaye mama mwiza yakabaye data ndavuga ngo nabuze abo nta wundi muntu mwiza nzishimira nta muntu nzakunda nkura mbabaye nabandi abandi banatungana nkavuga mwe ni museke shaho ni muganire mwe mufite ababyeyi banyu mufite papa na mama nge mfite ndi ngo nange nge mubana nseke nange nge mubavuga mvuge naho kuze ncecetse nakuze ncecetse ncececeka cyokora ndashimira ababyeyi bandeze imana ibaho umugisha nshimira nyogokuru wanjye ubyara mama imana imugire neza ahari imana imugirire neza imana imuhe umugisha imana imuhe umugisha yarandeze banshyira mu ishuri primary ndiga ariko nigana kuvuga ngo abatwiga nabo bafite ababyeyi numvaga ari igikwisi genyine utagira mama na papa kwisi ntabwo narinzi ko hari n'abandi bantu basangiye ubuzima nkanjye ari nayo mpamvu navuze ngo bye byose ari abandi bameze nkanjye ndavuga reka ngere kuri tubashake abo ngabo mbabwire ngo hari Imana ushobora kubura papa ukabura mama ariko hari umubyeyi usumba bose uwo nguwo niwe wangize uwo ndi uyu munsi muraza kuguma mu byumve muzaguma no kubyumva imbere ndangije ndiga ngiye gusoza mwaka wa gatandatu primary negera umwe mu ba mama ndamubwira ngo mama nakundaga kwiga kuva ndi umwana ndamubwira ngo mama siko numva nshaka kuzajya kwiga muri secondary numvaga kujya muri sinari nko kujya mu ijoro numvaga nimpfa narajya muri siniya nijoro nazaribona ngira ngo cyokora nkaba umukristu usenga kuko nabatijwe mfite imyaka 12 nabatijwe mfite imyaka 12 narasengaga nkakunda gusenga nkaba n'akana gatinya ibyaha kuko nabonaga utwana tundi dukora ibintu nkavuga ngo ngewe nkoze icyaha kandi ndi umwana napfa numvaga icyaha ikintu cyose nakora napfa kandi nakwibuka ko nge ndi impfubyi nkavuga ngo nampfubyi ikora ibyo ndangije ngo ndakora gutya ariko rimwe mubwira uwo mubyeyi navuga ma nanjye ndashaka kuzajya muri siniya kuko urumva nimba bari bamfashaga n'ibindi byose no kwiga numvaga no muri siniya nyine bazayigisha arambwira ngo wowe ntabwo uziga siniya uzayigishwa nanditse nyagucwa iso ugira nyoko ugira indese abaziga siniya naba ni abana bacu aba aba bafite se na nyina aba bafite dore ise n'uriye wowe se ufite nde ndababara nibwo namenye ngo burya koko ndi impfubyi ndagenda njye munsi y'igiti ndarira ndarira nawe hari ibijya bikuriza hari igihe nawe burahukarira ariko nararize ndarira ndarira maze kurira muri ayo marira hafi amasaha abiri ndira numva ijwi bene data imana irahari abatari bizera n'imana ndabasaba kwizera imana ushobora kuba uri mu bintu nawe utazi ibyo urimo bijya bikubabariza umutima ariko izere umwami Yesu azakugirira neza naramwizeye mbera byose mbaye ndaho ndi mu marira narize umva ijwi rirambwiye imana iravuga bene data bajya bumva bamwe bavuga ngo imana irahari imana iravuga nanjye ndi mu rusengero najyaga numva abashumba bavuga ngo imana yangiriye neza ariko ntabwo narinzi ngo imana numvaga ari iby'abapasiteri nyine n'abakozi b'imana abandi n'abavugabutumwa wenda ari ibintu badushyiraho ngo bya tekinike vuga imana ikora ibitangaza yankorera ibitangaza nanjye nakwiga imana iyo yazanyigisha siniya ariko yarabikoze umubyeyi rero mubwira arambwira ngo tuzigisha aba bana batwabyaye wowe katugira inama fata kandi umubyeyi w'umumama fata inkoni ugende urebe umuntu hano mu rugo duturanye ugende umuragirire ku kwezi bajya baguhemba 1500 1500 uzagura rugabire ukundi baguha 1500 urumva ni mu myaka 13 gutyo 14 ukundi ugure agapira ukundi kwezi ugure agahari uzarinde gusaza
arubwo buzima ndumva ariyo nama ngugiriye umubyeyi mukuru yego watubwiye ko wakuze udakunda guseka yego yego hanyuma ngize ikibazo yego cyo kukubaza waje guseka bigenze bite guseka guseka nasetse mu by'imbere ndaza kubwira igihe nasekeye ikindi kibazo yego aho hantu warerewe yego utubwiye ko warezwe na nyogokuru nyogokuru byara mama niwe wakubwiraga ibyo bintu ati genda ujye gukora icyatanu oya ntabwo ari umukecuru n'abandi n'abandi bantu bari hafi aho cyangwa se hafi y'umuryango hari uburyo imiryango bari munini famili urakoze cyane ubajije neza ya ndangije njya munsi y'igitingira ngo nibyo narengezeho ndarira amaze kurira numva ijwi nimba bwe ngo Imana iravuga numva ijwi rirambajije ngo Samu umwana wanjye zamura umupira wihanagure nkubwire nawe ufite rimwe na rimwe ujye uguhamagara se mu famili kumva umuntu wenda arabwiye ngo runaka uzaza i Kigali nkugirire neza ariko jye nahamagawe n'Imana zamura umupira ndihanagura ngwihanagure nkubwire ndihanagura zamura wihanagure ndihanagura nari narize cyane ndihanagura maze kwihanagura ijwi umutima wanjye yambwiye ngo ndi umubyeyi uruta bose ndi umubyeyi utameze nk'abantu abantu mu isi hano umwana wanjye ndabazi narabaremye ukuntu abantu bateye abantu baraharara bagahararuka ikindi abantu bo barapfa ariko jye simeze nk'abantu jyewe simarara kandi simararuka kandi jyewe simpfa zamura ukuboko kwawe kw'iburyo ndakuzamura Imana irambwira ntabwo nzabyibagirwa Imana warakoze Mana warakoze Mana warakoze zamura ukuboko kwanjye Mana irambwira ngo Samu nitwa Imana guhera uyu munsi nkubereye umubyeyi guhera uyu munsi nkubereye Yesu wabwira uriya mubyeyi ngo urashaka kwiga arabona ngo nagusiga nzakwigishiriza kandi nambwira ngo izanyigishiriza urumva namuraganaga n'umuntu nareba kandi nari umwana byari mu 2008 nibwo nabwiwe ayo magambo ndangije ndaryemera iryo jwi ndarebwira ngo ndabyakiriye numva ijwi rirambwiye ngo jyewe ndi umubyeyi uruta ba bandi nakubwiye nzakwigisha kandi nzabikora genda ukora ikizamini cya leta nigaga P6 ahantu bita Kijojo primary ya Kijojo ndagenda iminsi igeze y'ikizamini ndakora uraza kunyihanganira ndakora maze gukora amanota arasohoka icyo gihari ikigo bita Musheri GS Musheri ibigo byari byinshi yego ariko cyasaga n'icyo twegereye ni Musheri ariko ndashimira nyakubahwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda aba muri icyo gihe ngiye kujya mu secondary hari ibigo byaje ibigo bya GS mujya mwumva byaje 2009 biza nanjye ngiye gutangira senior ya mbere ndavuga ariko ziko perezida wacu ni intwari uziko amenye ko Samu nta mafaranga ngira nafite n'umuntu uzanangirira none akaba ashyizeho ibigo byo byigishiriza ubuntu niye bahawe ni ngiye kuzigira ubuntu ntumushiripfa kuba ari GS ubwo bisobanuye ko nayo iri muri ibyo bigo ndagenda nta muntu mbwiye ngo ajya kwiyandikisha ndagenda n'amaguru yanjye njya Musheri ntiyandikisha baranyandika Musheri nk'amafaranga 1000 kuva aho ngaho ugerayo ni amafaranga 1000 kuri moto hari mu mwanya nagiye n'amaguru yanjye bitewe n'icyo nashakaga ndagenda ngerayo baranyandika bamaze kunyandika kuwa mbere ndavuga ngiye nzaza kwiga mu mutima wanjye kuko nakundaga kwiga kandi nkumva nyine haje ibigo bya GS byigishije ubuntu kuko niko babivugaga muri ibyo bihe bavuga ko tuzigira ubuntu nyine kandi murabibona ko bifashije abanyarwanda benshi abana b'abanyarwanda bariga muri ibyo bigo ndashimira nyakubahwa Imana imuhe umugisha ahari hose Imana imugendeze ndangije niga icyumweru cya mbere cya kabiri hayoboraga umugabo nazibagirwa bitaga Bone Mageze ni wari uhayoboye yavuye aho bitaga Cundenzi
umunsi umwe araza aratwirukana aravuga ngo iyi sigiye si nk'izindi murimo kumva yishyura amafaranga kuko bamwe banararagama abandi bata twebwe iyi yari nasanzweho yo mu busanzwe yari isanzwe ikora ko yaje muri 2023 nibwo yatangiye mushere aravuga ati iyi murora ni zagiye si zindi zo murimo mwumva zije vuba zigishiriza ubuntu se nkuko murimo bamwe mwabitekereza ni Rwemiyaga ni Nyamiyonga ni GS Matimba nibindi muzabigenda mubibaza bazabibabwira mu bari ho muke ariko iyi ni secondary n'izisanzwe ahubwo reka mbasobanure mu mutarimo nabizi abiga bata 2018 abararamo 37 icyo gihe ndavuga karabaye 2018 yabiga batasinya bona iyo bari 37 n'isinya bona ubu ndabahe kanahe ubwo nakundi nje gukora bya bindi bambwiye kangiye kuragira barambwiye ngiye kuragira nigaga mvaho bita Rwebishorogoto njya mushere ndangije ariko nazi yonjya hari igihe umuntu agenda ariko atazi yajya bibaho mu buzima niba bitarakubaye ariko bibaho ngeze kuri gate ijwi rirambwiye ngo mbehe Sam ubu utashye sasa ugiye kujya kuragira nk'uko babikubwiye ndavuga wa mbwa nongeye kujya kuragira kuko sinakundaga kuba agapagasi k'abandi sinakunda kukwitwa umukozi wa ndagira inka abana batungana bajya bagomba kari agakozi ntako iwacu numvaga nabikunda kuva ndi muto nangaga kuva kera ndi umwana kuba hari abana batungana batoya banyita ngo kari agakozi ntako iwacu nabyanga noneho rero ngeze kuri geti banyirukanye de masta nyirukanye umutima ndibaza ngo ngiye jyewe sana nubundi ngiye kuragira sasa ngiye kwitwa kuba ibya bindi nangaga kwitwa ubuga nibikabye tansubira inyuma mbwire headmaster iyo byo byose niba ari umuntu arumva niba atanumva namenya ko atumvisha niba ari umubyeyi aranyumva kangiye nimubwira ikibazo cyanjye njya ndambwira headmaster uranyirukana ngo njye nari umwana urabyumva arambwira ngo ndakwirukanye ngo ujye kwa so data nagira ujye kwa nyoko mama nagira arikanga mugabo w'Imana aranje arambaza ngo ubahe ubana nandi urerwa nandi imbana n'umucecuru byaramama mutuye ndamubwiye nasugira yewe mwana nawe ngira nana mama wawe nawe ngira arongera arikanga arambwira tugenda mu ishuri ejo uzanzanira umucecuru genda mu ishuri ejo umucecuru uzamunzanira icyo gihe umucecuru wanjye niyari ahari yari Nyagatare arwaye ari mu bitaro baramuhaye igitanda ndagenda ndabizi yose nawe ngira ndamwerera ndagenda ndiga bukeye bwaho ndagaruka ndiga umunsi wa gatatu wa kane wundi haza basi natwirukane ndageze kuri gate none ijwi rambaza ngo umwe ubutashye wowe kuko nigaga n'undi naha ku mucecuru aho ngaho bari twari dutuye nyine muri Rwebishorogoto ntanje ndavuga wa mugano ubunashye kansubira inyuma mbwire bone the master munyirukana ngo ngihe nkanje saa kwabunda abagenda ari abagira iyo bajya ndamubaza the master manye ko mu munyirukana ngo ngihe the master arambwira ngo umucecuru waramunzaniye ko namugutumye ni nagahari ararwaye arangije Rimasta mfata ukuboko arantwara antwarira basi arambwira ngo guhera uyu munsi uyu mwana imyaka dufite hano umusheri azayigira ubona arinda sosa mvuze iryo jambo nibuka umugabo w'Imana Imana igira inzira zayo Headmaster Bonahari n'umuryango we Imana ntizamwibagirwe kuko Imana yamuciyemo avuga ijambo najya nibagirwa byarandenze afata ukuboko arantwara no muri biro yabo abwira basa wakoreraga icyo gihe waguhera uyu munsi uyu mwana yigira ubona arinda sosa icyo gihe mushere hari umwaka wa gatatu kuva mu mbere kugera mu gatatu nari mu wa mbere urabyumva birandenga genda ndamanuka njya mu ishuri ariko nyisohoka hanze numva ntabwo nzi uwo munsi ko ari undi munsi nisanzwe ndavuga ni samu ugiye kwigira ubona arinda sosa bibuka ko Imana yabwo nizanyigisha ndabugurebye Imana irabikose numva napfukama ngo Imana icyubahiro aho ngaho cyuki jambwira ngo numpfukama ngo Imana icyubahiro harimo abari guseka kuko bamwe bose ntago bizera Imana bamwe baragira ngo urasaze igendere uzashimira mu itorero ndagenda ariko numva byanze ngeze mu ishuri ndapfukama napfukamye hafi minota 30 mu byo gushima Imana ntaje ndahaguruka numva byandenze komeza ndiga ngeze mu gihembwe cya gatatu umucecuru wanjye baza kumwimura bamukura
oya atuye umutwaraza kamate muri Karangazi kamate muri Karangazi ahantu mu gatofu anje ndavuga ngo se nzajya mva mushe nayo mu gatofu ntabwo byashoboka icyo ngiye gukora kanyene mbwire headmaster nkuko n'ubundi yabaye umubyeyi ibyo byose yakongera akaba umubyeyi kuko wabaye umubyeyi n'abumubyeyi irimo ajya ndambwira headmaster ngiye umukecuru twabanaga yimutse ndashaka kuba mu kigo headmaster arabyumva arangije aranyakira mba mu kigo guhera igihembwe cya gatatu cyo mu wa mbere mba mu kigo mba umubota murabyumva ngeze mu mwaka wa kabiri secondary ngo nakomeje gusenga nkunda Imana n'umutima wanjye wose bitewe n'iby'Imana arimo inkorera aya mateka yose mwumvishe arangije ngeze mu wa kabiri mbwira Imana ese Mana ko umusheri hari uwa gatatu amashuri yanjye azagarukira mu sinema ya gatatu umusheri hariho nigira ubuntu hano ahandi ko ari amafaranga na za nini yazingira ngo ko hari n'uduke batanga baka njye kubona nani twumfite ngewe bizagenda bite nziga gute kandi nazo zose ko zifite imyaka itatu icyo gihe zari zifite itatu zose umva Imana nta kintu imbwiye hari igiceceka ariko yo yumvisha burya hari igihe Imana yumva ni kuvugisha ariko yumvisha ndangije numva nta kintu imbwiye ndaceceka nanjye nagiye kuva mu mwaka wa kabiri njya mu wa gatatu umusheri baje umwaka wa kane pregi na meki ndavuga wabona nziga hano nkakomeza umwezi wa gatatu ndatsinda bamamagara umusheri muri heke ndakomeza mvuye mu wa kane njya mu wa gatanu umusheri hagiye n'uwa gatandatu ako kanya nuko nashoreje umusheri niga mushere imyaka itandatu ariko Imana ibarambwiye ngo nziga imyaka irindwi yarambwiye ngo ziga imyaka irindwi igeze mu wa gatanu ndabibaza ngo kukijya niga imyaka irindwi na cumi y'iki ngo nyihane yarambwiye ngo ntabwo umeze nk'abandi Imana irambwiye ngo ntabwo umeze nk'abandi ndavuga ke nta kibazo ngeze mu wa gatanu ndabyibuka nabuze inota rimwe kugira ngo njye mu sinema sikisi ngiye kubabara nk'uko umuntu aba yaratsinzwe ijwi rihambwa ngo sinabwe kutameze nk'abandi ajya ngo uzi imyaka irindwi imwe mushere ndavuga nta kibazo ndasibira nsiye burya hari igihe ibintu bijya biba ku mukristo cyangwa se no ku bakozi b'imana batandukanye abantu bakavuga ariko mujye mumenya ko ibiba ku muntu w'imana byose imana ibifitemo uruhare keretse yacumuye ikintu imana yanga abavandimwe ni igicumuro ni icyaha kandi iyo wihanye nabwira kubabarira ndangije ndasibira ngo kuko kubera yari yabimbwiye numva nta kibazo kuko yari yavuganye nanjye kuko ibyinshi ivugana nanjye nsibiye icyumweru kimwe icya kabiri nyine abantu baguma bavuga Imana irazivugana nanjye nicaye mu ntebe kuko nakunda kwicara ku ntebe ya mbere mu ijwi birambwiye ngo usame umwana wanjye ngo reka ngo utekerereze ngo ubwo uzi ko nagusibije wasibiye ari igihe wabigizemo uruhare ngo ariko abantu bakaba bakwihaye barimo baravuga ngo kandi bazi ngo baravuga wari igihe bavuga bavuze guhera no kubitwa ngo barasenga hano n'abandi benshi baravuga se bavuze abantu sa mwana wanjye bavuze bo bazi ngo baravuga we kandi rye bavuga mbaho gutwi bw'imoso bene data bavandimwe nagira ngo mbabwire ngo uzirinde kuvuga umuntu w'Imana kuko bavuga Imana Imana irambwiye ngo ibateze ugutwi kw'imoso baravuga yumva kurashyushye ibatege kw'indyo yumva nako kurashyushye iravuga ngo aba bantu kugira ngo mbikizere ku mwana mukuru wa gatanu mushyire mu gatandatu nabaye ndahira zirabimbwira ngo ngiye kugukura mu wa gatanu nkushyire mu wa gatandatu uburyo bwo kwikiza amagambo y'abantu kuko abantu bamenye amatwi nashyushye nageze aho amatwi yanjye ashyuha nse birashoboka kandi narasibiye ngo ibyo nibyo bikubwiye kandi nibyo bari barabikoze n'ibyo haba haje umwarimu w'itagara ubwambe araza arampamagara arandembuza ndaza aranje avuga ati vayo hano kuki uri hano narasibiye ntwari imbere ya staff y'abarimu arababaza ngo uyu mwana muramuzi abarimu benshi kuri biro yabo narimo batutu muzi abandi bati muri pasiteri kuko nyine mu kigo nakunda guceceka cyane barimo batutu tubona ari pasiteri abandi bati ntajya avuga nje bati rero musanze mu wa gatanu arambwiye ngo yarasibiye nagira ngo tumukure mu wa gatanu ajye mu wa gatandatu headmaster atabimenye kuko hano yigira ubuntu uyu mwana headmaster aramutse abimenye ashobora kumwirukana umwarimu umwe aravuga ngo rwose ngiye sinari nzi ko yanasibiye mumureke ajye mu wa gatandatu abarimu bose bati rwose najye mu wa gatandatu bati twe ko tubyemeje ntabwo dose ari bugahakane umwe wanyigishaga aravuga ati jyewe yaje kundekaramaho mfite pepayi sinamubyitaho ariko kandi ndatekereza ko ibintu yandekaramaga yari yabikoze kubona najya arekarama uwo mwana aragenda azana ya pepa areba ibyo narekaramaga yabona n'ibyo arabikosora
ariko soye ankore yabwira ati yuko nimutse kandi koko nari nabikoze nde mu gatandatu yamajwi abana bacaceka hari giye imana ikore nkundi ibintu abana bagaceceka nawe uri munyumva hari byo imana izagukorera abantu bagaceceka hari nibyo yagukoreye baramaceceka ndangije nde mu gatandatu yamajwi yose araceceka ni ugera mu ijwi rambwira nanone ngo Sam uziga imyaka 7 ibi mbikoreye kugira ngo nicecekeshe amajwi y'abantu ariko ziga imyaka 7 ndavuga ke na kibazo ndakora na mwoze nabuze inota nanone rimwe nabuze inota rimwe kujya diplome ubundi nyango yari amanota 9 gutyo ngo narindwi urumva ngira ngo nabiri nabuze nabiri ndavuga ke ndatsinzwe nyamwe ngo wibabara nakwiye kuziga imyaka 7 ndajya nanjye ahantu GS rw'imyaga ndahasibira mbona umugabo mu rusengero mu cyaki iwacu nasengeragamo bita Moses Hinja ahari Imana nizabure kumwiruka aranje aranyishyura uwo mwaka wose Imana imugirije neza ndiga ndawusoza mushoje Imana irangwe ngo nzaruhuka umwaka wose kugira ngo izangisha kaminuza yari yamwe kaganisha na kaminuza haleluya haleluya ngeze aho numva umutima wanjye urishimye mbehe wowe washakaga aho nishimiye aho narishimye Imana ikimbwira kwiga kaminuza numvisha ari kintu cyiza narasetse nuva Daniel kaminuza n'abana bafite ababyeyi komba n'abataziyemo bose kaminuza numva nishimye Imana imbwiye kaminuza narishimye cyane mbaye ndaho numva ngira ngo nanasimbuka Imana imbwira kwiga kaminuza avuga Samu ziga kaminuza Samu kaminuza Imana irakora abavandimwe mwibuke ko yambwiye kuzanyigisha yaranyigishije yakabo haleluya ndangije imyambwira ngo n'umusoza sinya gatatu tuzicara umwaka wose ntuzajye gushaka akazi n'abandi njyewe nzakugirira neza nzakwigishiriza nicaye umwaka wose namwe n'ubukiruhuka imari nsenga ariko sinzi wowe ibyo ujya wica gukora sinzi wowe mu gihe usa n'ubonye akaruhuka ibyo ukora ariko nge narohotse nsenga umwaka wose nawicaye ibyo nsenga sinzi wowe ibyo ujya ukora igihe wabonye akaruhuko ariko njyewe iyo nabonaga akaruhuko narasengaga ndagenda ndasenga Imana iguma kuvugana nanjye impa amasezerano yo kunziga kaminuza inyereka ari naho ngiye gusoreza kugira ngo ubutaha tuzakomerezeho haleluya inyereka uburyo ngiye kuziga kaminuza ivugana nanjye abantu bamwe bakavuga ati umwana ko atajya gushaka akazi urabona hari ibintu bibwa ku muntu abantu bakavuga burya abantu bago bazarekera kuvuga ku buzima bwawe ariko neka abantu bavuge n'Imana izavuga ibindi haleluya ikindi nimugatinde ku by'abantu bavuga ujye utinda ku by'Imana ivuga hari igihe abantu bakurikirana ibyo abantu bavuze ugasanga bataye umugambi w'Imana cyo yarabaremeye ariko ujye uhita ku Imana ivugana nawe Yesu wacu ashimwe cyane Imana ivugana nanjye ndiyo nsenga n'abandi masengesho ikansanga ikavugana nanjye iravugana nanjye nari ahantu kamate niho nasengeye ayo masengesho uwo mwaka wose nawe nasanze umucecu nyine niyo yarari njye kuba ndi kumwe n'abari kenshi n'abaga ndi ku cyaki ndi ku rusengero nisengera ndasenga Imana ivugana nanjye mu masezerano no kunziga kaminuza tuzabikomerezaho ubutaha uburyo nakandagiye muri kaminuza nibyo umunsi Imana igiye inkoreye mu buzima bwanjye ubutatu zabyumva kandi muzanezerwa rero mbabwira uburyo Imana yamaye amasezerano yo kwiga kaminuza kandi ikabikora nkayigeramo uyu munsi tukaba turimo tubona hari icyerekezo gikomeye cyane ku buzima bwa Sam Sam rero ni uwo nguwo ndiyo nsoza ndabashimiye Imana ibahe umugisha shimiye Tubashakwe TV Imana ibagirire neza ndabashimiye cyane kandi Imana igume kubateza intambwe ikomeye cyane mwamamare ndetse mugere naho Imana iyo mwijuru ishaka ko muzagira kandi bagirire neza bagume bakubateza intambwe ikomeye ni mwatumye njya muri uyu mwanya mwamaye ibyicaro Imana ibagirire neza ko nimwe yaciyemo kugira ngo mbe ndi muri uyu mwanya Imana ibagirire neza ndabashimiye amazina ni yayandi rero tuzakomerezaho ubutaha Yesu abahumugisha Data mwiza ndagushimiye uri Imana yanjye ushimiye kubyo ukoze ngushimiye kubwo ubu buhamya bwanje kandi wakoze mwana n'ibyawe byose navugaga ibyo wankoreye wangiriye neza wamaye kwiga waranyambitse ndabigushimiye wankoreye bikomeye nanjye ndishimye ndagushimiye rero kubwa bene data mweretse buri muntu wese ukurikiranye mwami urimo wumva ubuhamya ubabaye umushyire mu mahoro mana abari aho nabo badafite ababyeyi mana ubabere umubyeyi mana ubabere umubyeyi ubagirire neza nkuko wangiriye neza kandi Imana ubateteshe nkuko wanetesheje mu izina rya Yesu muri wowe nta na kimwe kibuzemo wambereye byose muri byose ndagushimiye ni mu izina rya Yesu Kristo urakoze Yesu amen Yesu abaho umugisha shalom nkuko bisanzwe Imana imuha umugisha umutumirwa Sam n'ukuri Imana yagukoreye ibikomeye
nsigaranye amatsiko menshi ubutaha ndumva ngize amatsiko yo kumenya ukuntu wize kaminuza umuntu w'impfubyi utagira ababyeyi urerwa na nyirakuru byara mama we ngize amatsiko imana iguhe umugisha kuguye umwanya mwiza no kurudushangije kandi abakurikiye tubashake TV namwe turabararikira gukomeza kubana natwe muri gahunda imana ibahereza umugisha murakoze.